Nshuti bakunzi babimenyere hano nongeye kubasuhuza. Abantu benshi ntibasobanukiwe na Ryangombe uwo ari we. Bitewe n'imyigishirize ifutamye, benshi bazi ko Ryangombe atari umuntu nk'abandi, ari igishitani. N'amateka ya Ryangombe yamenyere hano. Ryangombe ni umuntu wabayeho mu Rwanda nk'abandi bose twaba tuzi. Ryangombe yari umuntu ukomeye mu Rwanda, akaba yari n'igitangaza, kuko mu bintu yakoraga hari harimo ibitangaza bingana n'ibya munywanyi we Ruganzu Ndori. Bakaba bavuga ko yaba yarakomokaga mu burengerazuba bwa Uganda, mu karere ka Kitara cya Muriro, ni ukuvuga mu majyaruguru y'icyaga cya Rwicanzige, ariyo Lac Edouard. Ku bijyanye n'igisekuru cya Ryangombe, se yitwaga Babinga, umwana wa Nyundo. Nyina akitwa Nyiraryangombe w'umusumbakazi. Umusumbakazi ni ukuvuga ko ari umugore washatswe akuwe mu rugo rundi yari yarashatsemo. Iyo bajyaga kumukwa, bamukwaga umubare w'inka wikubye kabiri uw'abana yari amaze kubyarira mu urwo rugo. Umugore wa Ryangombe we yitwaga Nyirakajumba, akaba akomoka hakurya y'ikiyaga Rwicanzige, Lac Edouard, ho mu gihugu cya Uganda. Akomoka mu bwoko bw'Abanyoro, mu muryango witwa Abakonjo, bakunze gukoresha ururimi rwitwa Igikonjo, ari rwo rurimi ruzwi nk'ururimi rw'ibanga ku babandwa, abaragura n'abaterekera. Yavutse rero ari ikinege. Abahungu bamukomokaho ni Binego, Ruhanga, Nyabirungu, Mashira na Kagoro. Bene se wabo bazwi ni Nyabirungu wari umuhigi na Mpumutu Mucuni, ari nawe bakundaga kubuguza. Igisingizo cye ni Ryangombe bibero birindi biramba, Nyamunyaga iziburiwe izitaburiwe akazinyaga inkingi n'imyugariro yitwa Nkingi y'Inka, mu nkingi y'abagabo yitwa Nkungi y'abagabo. Ryangombe rero yagaragaye bwa mbere mu Rwanda ku ngoma y'umwami Ruganzu wa kabiri Ndori, aho nahasaga mu mwaka w'igihumbi kimwe 1510. Kugira ngo Ryangombe aze mu Rwanda, bavuga ko yahuye na Ruganzu mu gace ka Bukamba, nyuma amwemera kuza mu gihugu ngo atangire yamamaza idini ye mu Rwanda, mbese akomeze ubupfumu bwe nk'uko yabikoraga mu gihugu cye. Yari umuntu w'intwari cyane, akaba umuhigi w'umukogoto uzi kurasa cyane. Yifashishaga imbwa ze zitari nke, dore amwe mu mazina y'izo mbwa: Bakosha Badahannye, Nyakayonga, Babikana Umuranzu Ruguma, Babika mu Rwinanuriro, Ikinyabutongo Gitoto Kimara Isimbo. Nyina aramuzi ntazamumpora, bakosha cyane bakazarushyira imura. Uruyongoyongo rwa Miramba, buhurubu n'uko uruhumbu, maguru yasa arwaye asize imvura n'umuyaga, bisimbo biraboburana nkanga mwabo nabikwira shyamba. Ryangombe ni wabaye inkomoko yo guterekera no kubandwa, kuko mbere yo gupfa kwe bitabagaho. Ryangombe akaba imandwa imwe muzizwi neza mu Rwanda rwo hambere,
Nyuma ya Ryangombe, abajya kubandwa bifashisha izo mandwa arizo Ryangombe, Binego, Mugasa, Kagoro, Ruhanga, Nkonjo, Mashira, Umuzana na Nyabirungu. Izindi zongerwaho ni umurengetwa, Umunyoro, Ruhende n'Intare. Abanyarwanda babikoraga nijoro rimwe na rimwe bambaye ubusa babyina indirimbo z'imandwa. Ryangombe yari umupfumu w'ikirangirire mu gihugu cye. Yinjira mu Rwanda yazanye n'abagaragu be bitwaga abacwezi, bakaba bari bafite izina ryabo ryihariye ryo kwitwa imandwa. Mbibutsa ko izina imandwa babishaka kuvuga umuntu umatanye cyangwa se w'inshuti cyane yakadasohoka n'undi. Hano rero byabaga bashaka kuvuga ko bari bamatanye ari inshuti cyane n'Imana yabo. Mujya mwumve bavuga ngo naka ni imandwa ya kanaka. Icyo gihe Ryangombe yazanye n'imandwa 15. Izo mandwa zari zimeze nk'abantu bari mu itorero rye. Buri mandwa yari ifite izina ryayo n'iki ishinzwe mu itorero ry'imandwa. Izo mandwa 15 harimo abana be n'inshuti ze n'abagaragu be bari bagize umuryango munini wo kwitwa imandwa. Muri ayo mazina yabo bazanye twavuga Kagoro, Nyabirungu na Ruhanga. Imandwa yitwaga Ntare niyo yazunguye Ryangombe amaze gupfa. Nshuti bakunzi babimenyere hano ngayo nguko dore amwe mu mateka ya Ryangombe tutari tuzi cyangwa twari tuzi igice. Mbibutsa ko ushaka gukurikira n'ibindi byinshi bitandukanye biri kuri uyu muyoboro YouTube channel,